Amanuzi ibintu bisa nabi. Umuceri wanjye ushiririye. Dutegereje abakwe n'abageni. Uyu mwana we azaba muri Amerika. Guys, mumuhe umugabo. Aramufi. Ngo aramufi. Uwo ni ukamuririye. Imana ibirimo. Imana ibirimo. Dore muze mutekere hano, ndabona ari hasa neza. Babyita kurya sho. Nose uriya mwana wari uwiwe kutamukamira. Mwana wari Buto! Mwana mushiririza ari kurwaza umutwe. Nabonye sha ibiryo by'iwacu. Ibiryo bya chef de cuisine. Babarira ntupositinge bino biryo. Oya, ibi bintu ngomba kubishyira kuri YouTube. Imbere y'amazi. Ubundi se baba bariye. Birirwa amazi guhera mu gitondo. Niko karyoshye. Ngo Mwaba mwariye. Hello guys, mumeze mute? Umva nanjye meze neza. Hano rero twe turi kwitegura abashyitsi. Umva umve ku musozi twari twiriwe tutariye, bigeze nimugoroba nyine kuko twari dufite abashyitsi, twavuze ngo turaza kurira rimwe, tujya guhara nimugoroba, turavuga rero nta mpamvu y'uko twateka ibyacu twenyine, reka dutekere rimwe, dutekere n'abashyitsi nyine tuze kurira hamwe. Ubwo rero hano uyu ni umukazini wacu yari yaje kutureba nawe nyine ngo aze kudufasha kwakira abashyitsi. N'uriya ugiye, uriya uri inyuma we muramuzi ko ari murumuna wanjye, uriya wambaye agapira k'umweru, ariko uyu wicaye ni kazini, n'uriya ugiye wambaye umupira wa black. Ubwo rero ibintu nagiye mbivangavanga, ariko hano nari nagiye mu marangi, nayo hano rero nari ndi gutesitinga udukeke two mu marangi ngo urumve ukuntu tumeze. Sasa hano harimo ikintu cyitwa shokora, ngewe na shokora rero iyo ndi kuyirya bari gushiririza nta kindi, gusa twari turyoshye, twari tumeze neza nyine, twatesitingaga neza. Ubwo rero hano umutwe turi kumwe yari ari kunkamera, ariko hano bwari bunije by the way. Uzi ko hano hari nka saa 5, yego hari saa 5, imvura hanze iri kugwa. Noneho rero twugamye hano dutegereje kujya kurya ipilawu, kuko twari twaje mu biryo bwo kurya ipilawu. Rero ahantu twugamye tubona bakora utuntu tw'amakeke, utuntu tw'udukeke. Ubwo mba ndavuze ati umva bame kuri turiya dukeke. Noneho njye shokora nyine harimo shokora nyinshi, kandi njye ni nyashokora nayiryaga nshigiriza, ariko twari turyoshye ku bantu bakunda shokora. Buriya shokora igiramo akantu nyine nakita agasharira, nimba ari ubuturage simbizi, ariko njyewe iyo ndi kuyirya rwose ayayaya. Ubwo rero akari karimo shokora nyinshi nahise nkareka, bahita bampa akandi karimo vanilla, niko nariye, niko numvishije nyine yanjye nkunda ibintu bya vanilla na ibintu bya shokora rwose wapi, ntabwo ari ibintu byanjye. Ubwo rero hano twari dutegereje ipilawu kwiza tukarya ubundi tugataha, cyane ko bwari bwije kandi imvura yari yaguye. Umva Yesu we, umva icyokora ibintu imvura isigaye dukorera ni ibitangaza. Tugiye gukora umuti ukuza inzara. Ubwo rero hano uko mubibona hano dufite keto, uyu ni umunyu nk'uko mubizi abanyafurika nyine ibintu tubikamo namwe murabizi. Aka ni akabasi tugiye gukoreramo, iki ni ikiyiko turi bupimishe umunyu. Ubwo rero tugiye gupima umunyu ikiyiko kimwe, noneho dukore umuti ukuza inzara. Twagiye kandi kuri kodinga nk'uko twabivuze rero tugiye gushyiramo ikiyiko kimwe cy'umunyu, ari iki ngiki turagishyira hano mu kabasi kacu, kubera ko kano kabase niko turi butumbikemo inzara zacu. Ubwo nitumara gushyiramo turahita dufata ya mazi yacu ashyushye twakoze dushyiremo. Noneho aya mazi namwe murabibona ukuntu ashyushye, ntago wayashyiramo inzara, ntabwo wayashyiramo intoki pe, zashya zikatonyoka. Ikintu turi bukore, turabanza tuyareke ahore kwa kundi nyine ushobora koga nk'amazi ashyushye, noneho tubone gutumbika inzara zacu iminota 10. Nyuma y'iminota 10 inzara tuzikuramo, twarangiza tukazihanagura neza. Noneho twamara kuzihanagura neza inzara zacu, twamara kuzihanagura neza tugashyiraho amavuta. Ufite vaseline wayishyiraho, ufite amavuta yo mu ntoki wayashyiraho, byaterwa n'amavuta wowe ufite, ariko ku buryo nyine ari amavuta yo mu ntoki atosa intoki. Biba byiza iyo inzara zawe zibobereye kugira ngo numara gukuramo hariyo umunyu, kubera ko inzara zawe zitazimera nk'aho zikomeye, ugerageza nyine gushaka amavuta kugira ngo azoroshye. Rero ikintu uriya munyu n'amazi ashyushye bimara, bituma inzara zawe zikomera ntizicike. Ikindi bituma nyine inzara zawe zikura ku bantu bakeneye ariko gukuza inzara. Nkanjye nari maze igihe ntatera verine, rero ngewe ibintu bya jeri njya ngera igihe nkabihagarika nkabireka, nkongera nkazagera igihe nkongera nkabikora. Ubu rero nashaka gutereka inzara, ariko mbere y'uko njya muri salo nagira ngo zibanze zikureho gakeya. Guys, murabona nyine ziracyari ntoya, sinzi nimba zigaragara, ziracyari ntoya. Ndi kugira ngo rero nzikuze, noneho nzajye muri salo hari utuntu twajeho nyine zipfa kugaragaramo gakeya. Ubwo rero kugira ngo nkuze inzara nuko nkora ibyo bintu, jyewe ngerageza kubikora kabiri mu cyumweru kugira ngo inzara zanjye zikure vuba. Byaterwa n'uko wowe ubishaka, ariko birakura, trust me. Rero reka dutangirane, turakomeza tubane. Inzara zacu rero tugiye kuzishyira, tugiye kuzinika iminota 10, nishira tuzikuremo. Amazi yanjye aracyashyushye, niyo mpamvu muri kubona ndi kugira gutya, ariko njyewe hari igihe ndyoherwa n'iminota 10 igashira, ariko iminota 10 iba ihagije, buriya umuti uba wamaze gukora. Ayanjye rero aracyashyushye, ariko uzirambikamo ukazigumishamo iminota 10 igashira, warangiza ugasigamo amavuta yawe, nta kindi, inzara zigakura sawa. Bye.